Mwiza ari wo bita ogisijene. Uwo mwuka ikawutwara mu maraso yacu. Rero iyo high BBGN ikora neza, umuntu agira amaraso akomeye, agasunika ogisijene neza mu mubiri. Ariko iyo akoze mutation cyangwa se guhinduka gato, hemoglobine ihinduka nabi, uduce tw'amaraso tugahinduka nk'udukoni duto dufite ishusho ya S. Ibi bigatera indwara yitwa sickle cell anemia, aho umuntu ahora arwara, agahora ananiwe, rimwe na rimwe bikaba byamuviramo n'urupfu. Tekereza rwose, agace gato ka DNA k'inyuguti nke cyane niko gashobora kwemeza ko umuntu azagira ubuzima buzima buzira umuze, cyangwa se kakemeza ko umuntu azagira ubuzima bwuzuyemo uburwayi n'umubabaro. Hari indi gene izwi cyane yitwa BRCA1. Iyi yo iyo ikora neza irinda ingirabuzima fatizo gukura nabi, ariko iyo ihindutse nabi igira uruhare rukomeye mu gutera kanseri y'amabere ndetse na kanseri y'inkondo y'umura. Abagore bafite iyi gene yahindutse baba bafite ibyago byinshi byo kurwara kanseri. Niyo mpamvu hari abahitamo kuyisuzumisha hakiri kare kugira ngo bafate ingamba.